ariko amakuru hari abakinnyi bagera muri 5 ba nationalite zitandukanye bamaze kugera i Kigali mu Rwanda bari buze kugaragara mu myitozo. Amakuru mfite nuko imyitozo y'umunsi ishobora no kwinjirwa abantu bari buze kwishyura amafaranga kugira ngo bayirebe. Hari abakinnyi 5 ba nationalite zitandukanye harimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Congo Brazzaville, Brazil. Abo bakinnyi bose bagomba kuza gukora test. Kubera iki bagomba kubanza gukora test? Ubwo ni inkuru ebyiri. Reka duhere ku nkuru ya mbere Kwizigira avuze. Rayon Sport ifite abakinnyi 5 bagomba gukoreshwa igeragezwa imyitozo, hakabonekamo abakinnyi 2 gusa muri 5. Hari umukinnyi kuva muri Brazil, banzandika icyo gihugu cya Brazil nayanditse, ariko abare ubundi barahari. Ngiye yari ukuntu banumva barahari cyane aho bagondoza. Mwiza ya mbere babishyuje ngo twebwe ngo twari tuzi ko yari Radio Rwanda, ngo amakuru azajya adawe mu Rwanda, ngo none ngo yabaye ibura none se ko tuje mu Rwanda. Yabahe barahari twashyushye twambuke. Igihugu cya mbere andika izina Brazil Kwizigira 3,800 andika Brazil nayanditse. Rayon Sport murabona umukinnyi uturuka muri Brazil agomba kuzaza mu myitozo ya Rayon Sport agakora, bazakora icyumweru kimwe kigeragezwa. Rayon Sport ifite umukinnyi w'umukongomani, ubwo twageze kuri RDC. Umukongomani ubwo ni muri RDC, igihugu cya kabiri. Rayon Sport ifite igihugu cya 3. Rayon Sport ifite umukinnyi kuva Uganda cya 4 ndetse na Tanzania. Yego, igihugu cya kangahe? cya 5. Uganda banza munsi yaho wanditse Uganda nyandikira izina ryitwa Vianney Sekajugo rishyire mu dukubo. Uganda andika Uganda wandike Vianney Sekajugo. Ejo twamugarutseho ndayafite. Tubanze tuve kuri Vianney Sekajugo mbanze nkubwire. Ese ni Vianney? Vianney cyane Vianney. Oya ni Vianney. Uko avuga Jean Marie Vianney Nzeyimana. Vianney mugiyorere Sekajugo n'iryo baryamye. Sekajugo cyane twatuye. Yaryoshye cyane. Sekajugo. Mwe mumumbikiye none mbanze nsubirana none Uganda mu bundi buryo bundi ngoronzorere Uganda. Rwanda ya uyu munsi ifite umukiriya uva i Bugande. Indege ya Rwanda ya irazana umukinnyi kuva i Bugande witwa iranazana n'umuaja kuva i Bugande. Umuaja witwa Eseno, ntago ari umukinnyi Eseno, ni aja witwa Eseno. Yego, abantu baritirana. Aja witwa Fahid Bayo baraza uyu munsi mu Rwanda mu ndege imwe. Rwanda ya ayo mafaranga murayakora. Fahad Bayo arazana n'umuagenti hanze. Ikibazo ni tugaragara ku mashusho. Amahire nuko Dive akubwira yuko mu gihe kiri imbere kamera zizaba ruca zimeze ko babwira nk'isaha ko tike biriho n'isaha, babwira nk'isaha baretse gatoya wishyuha aravumba y'inyuma ko wihuta wakwitonze ibere. Byagenze bite ngo Fahad Bayo Rayon Sport yisange igomba kumubona? Uyu mukinnyi nusubira inyuma ukareba no mu bitangazo byo muri makuru byo muri Tanzania yari yaragiye mu ikipe ya Young Africans, bari bakoze n'utuntu rwose tuno bakora kuri YouTube twama highlight kumwe nk'abanyamakuru bahantu bavuga ngo dore skills n'ibitego by'umukinnyi ikipe ya Young Africans igiye gusinyisha. Sasa urumva umuntu wakinnye muri Uganda Cranes uhamagarwa muri equipe nationale, umwata kufite tayi nziza cyane nk'iya Fahad Bayo, mana afite tayi, ni umusore, ni ba basore b'abagande bumutse barebare bariye bijanjara. Umva wari icyo bita ebinyebwa n'ebijanjaro n'akawunga kenshi n'igitoki yarariye yaratamiye kabisa, arakomeye, arumutse ameze neza bya hatari. Uyu mutaramu yakiniye ikipe y'igihugu, afite ibitego, yakiniye hanze muri za Shidod muri Israel mu cyiciro cya mbere muri Israel, agari umukinnyi woroshye. Uyu mukinnyi aja we yigiriye muri Tanzania ahura na Engineer Hersi umuyobozi w'ikipe ya Young Africans, aramubwira ati
nta kindi ngusaba, muha amahirwe akwereka icyo ashoboye. yego Baraganira, avuga profile ye, avuga ubushobozi bw'iby'umukinnyi yakora. Barangije, ikintu cyatumye muri Tanzania umutoza yaravuze ngo ntabwo namunera umwanya mfite umwana academy graduate wacu yitwa Clement Muzize. Ni cost wongera idafite impamvu. He's not going to be a regular starter. Why should you invest on him? kandi Clement Muzize cyane. Clement Muzize ameze neza. Ati urinvestisa gute ku mukinnyi ntazakoresha? Why? Wabyihoreye. yego Engineer Saramwe ati rero rwose ntago ndebye profile simbi ariko nta umutoza nagaragaza ubushake interest zo kumukoresha. So why ntago nabikora rero? Reka tubire amafaranga. Ubundi niba hari ahantu hambere abaje bazi haba isoko handi ni muri Turkiya. Turkiya ugiye mu kwezi kwa karindwi no mu kwezi kwa mbere ushaka kwasanga abana b'abanyafurika batari munsi ya 500. Muri kuko rwatubye yegeze kujya mu igeragezwa muri Turkiya. Murabyibuka cyagiye ibe cyagiye bwa mbere atoroka ko yagiye muri Turkiya. Nakiri umupeti muto rwose. Nigeze gukurikirana documentaire muri Turkiya. Barahagera bakabajyana aba agent bose bo muri Afrika, bajyana abakinnyi bakabakodeshereza amapartement bakabashyiramo. Abakinnyi bakagenda bakora amatest cyane. Iyo avuye muri akora test nko mu makipe nka 15, iyo documentaire yayirebye iminota 45. Iyo rero ngo binanze ahita yikora akazi gasanzwe muri Turkiya. Icyabaye rero ajawe Essene yafashe indege keza muri Turkiya. Ajya mu cyiciro cya kabiri, abwira ama equipe ati hano mfite imari shyushye. yego mfite umwataka witwa Fahad Bayo, bunebera imyaka ye mbeshyuha iberi. Fahad Bayo atuye umukinnyi umukoresheje yabafasha. Baraganira, baremeranya, ikibazo kiba kubona ibyangombwa bimukura i Bugande bitayimujyana muri Turkiya, kuko ikipe zarabona ati twebwe ntago twahita tumwemerera gusinya contract tutaramureba tutaramugerageza. Nibyo uragaragaza profile ye yakinnye muri Israel n'ibiki na equipe nationale n'amavideo rwose biragaragara ko ari sawa, ariko twebwe waretse akaza hano ko tuba dufite abantu benshi bari mwigeragezwa nawe agakora icyumweru tukareba urwego rwe. Afite 26 nawe ukomeza rwose 26 y'amavuko. Ubivuze neza ati wakomeza. Aho bikomereye rero ariko wihuta kuko dossier turazifite nyinshi cyane. Aho bikomereye nuko ikibazo cyabaye ko batakoze transfer yo ngo bamugure, noneho agende agiye gusaba visa ariko ari umukinnyi waguzwe. Ibyo biratandukanye cyane kwizigira ndetse na Ruvuyanga na Iberi. Ndamutse mfite invitation injyana mu gihugu runaka cy'amahanga, guprocesinga uburyo njyayo bitwara igihe, ariko ndamutse naguzwe n'ikipe professionnel yanyandikiye ibaruwa ivuga ngo turakonfirme kanaka mu muhe visa no mu masaha 72 ari ikipe ifite inuza donc navuga iri professionnel yabigize umwuga, n'amasaha 72 visa wabaye mu gihe ariko baba bamaze kuguha ikintu gikonfirma ko transfer yamaze gukunda. Ariko invitation nukugutumira n'abantu bajya hanze murabizi. Mwene wanje ashaka kuvuga ngo mfite graduation akaguhereza invitation, bigatwara n'amezi n'atandatu tutarabona visa. Ariko bitandukanye no kuvuga ngo wenda urugero u Rwanda rugusabeye visa ruvuga ngo umuntu agiye kwiga ibi bintu binibi na ambasade y'Amerika amasaha 72 yabaguhaye visa. Rero ye babonye izatinda kuboneka, bahitamo noneho kuvuga bati reka tumuzane mu Rwanda, kuko reyo ari muri Tanzania ari yamuvugishije nyuma ko offer ya Tanzania yanze niyo muri Turkiya. Uwitwa Gacinya Chance Denis niwe waganijwe. Ese naramubwira ati tubwe turifuza gusinya amezi 6, hanyuma technical advice ni mutwe umukinnyi azakina 6 muri Murera, nidusoza tuzabone kumushakira indi offer. Reyo yo yaproposaga ko yasinya umwaka n'igice, nawe iki gice cy'isezo kongeraho umwaka utaha. Reyo ivuga iti naba mwiza natwe twazana mugurisha arya mifaranga tukamwungukaho, kandi nibyo. Gacinya rero yabifashe w'icyemezo atya, yahamagaye perezida wa Rayon Sport amwe ati president aje wa Fahad Bayo arampamagaye. Gacinya yari ibereye muri mariage za famille muri weekend, none ndabigenza nti confirme cyangwa president aramubwira atari ku bundi ibi bintu byaba byiza tubiganiriye kuri office mbona nkubona abagabo tukarebana mu maso tukabiganiraho tuzitwara ibyo.
gacinya aramuhamagara baka aramubwira ati fata indege. arambwira ati kuwa kabiri turabishyurira Rukirere muze mu Rwanda, nimugera mu Rwanda turicara tuganire ku byo mwifuza no ku byo twifuza, tugira icyo twemeranya twumvikana, hanyuma icyo ngicyo ari cyo dusinyira. Derife buri ubana na Christian nabyukane kamera tunganya uyu munsi ushobora maze icyumweru mbwira Derife ngo afite kamera ye sinabitatse cyane. Derife yambabariye koko agafata kamera. Rayon Sport imyitozo iratangira uyu munsi, ariko ushobora no gutangaza izina rikomeye ni Fahad Bayo. Niyo mpamvu bavuga ngo batumvikanye uwitwa Sekajugo Vianney ni option ya kabiri mu gihe batasinyisha nde Fahad Bayo. Mpamvu nakubwiraga ngo i Bugande we bamubwiye ngo buretse kuvayo wozaze kuwa kane. Vianney Sekajugo bamuhaye gahunda yo kuwa kane. Uzi impamvu nitutumvikana na Fahad Bayo turabona gutekereza ibya Vianney Sekajugo, ariko twumvikanye wenda nawe hari n'igihe babivamo. Vianney Sekajugo azwi n'umutoza Robertinho. Yamubonye yari umutoza wa Vipers, aramuzi, aravuga ngo simushidikanyaho. Ariko Vianney Sekajugo akaba umukinnyi udafite ekipe muri iyi minsi. Ariko mu bakinnyi barimo barakora test n'abaje muri Rayon Sport, kuki abakinnyi bagomba gukora test? Abakinnyi bagomba gukora test nuko ngo abenshi bamaze igihe batajya mu kibuga. Ni abakinnyi beza ariko bamaze igihe badafite ama ekipe. Baravuga bati rero ntabwo dushobora kugura umukinnyi tutazi standing nuko ahagaze uyu munsi. Ariko kuri Robertinho yarabwiye ngo Vianney Sekajugo si umukinnyi wa test, mu mwihorenge nzabyirengera naza urumva ibya Fahad n'ibya araza aje gucishura se n'umwataka bombi n'abataka, ariko ashobora no gukina ku ruhande, ariko ni left winger cyane, akaba n'umwataka. Yaravuze ati ngenda muzi natoje Vipers mubona ndamuzi, ntabwo ari umukinnyi wa test, naza azaje gushyira umukono ku masezerano. Andi makuru rero uvuga Fahad Bayo n'ibyanga ibiganiro, Sekajugo azaza ashyira sahihi ku masezerano. Mu gihe tujya ku zindi nkuru za Nyamukandagira n'izindi kipe ya nama tushaka kumenya ibyayo Ruvuyanga mu minota 2 abakire babaye benshi cyane. Liste abantu bariyandika ubudashaka cyo abantu bakunda Rayon cyane cyo cyaracanze. Liste bari bakonfirmye bavuga ati nama reka tuyishyire yagomba kuba kwa gatandatu. Baravuga bati hari abandi bakire bashaka kuza mu nama, barakomeza kwiyongera. Barangije baravuga ati reka tuyishyire kwa kabiri, akabayiba uyu munsi. Abakire babaye benshi ku munsi w'ejo kwa mbere bakoze inama muri Rayon bagacinya na Batadeyo. Baravuga ati abakire bara benshi kurusha umubare w'abakenewe, ni mwe muri nama ije kwa gatanu. Abakire bavuze bati nta mpamvu yo gutuma tuza mu minsi y'imibyizi. Kwa gatanu weekend bayatangiye, mureke dukorera amafaranga tuze kwitanga imbumbe ifatika. Rayon Sport irateganya gukora amafaranga yo guhitemba ukwezi kwa 12 yakuye muri abo bakire, igahita yishyura n'ibirarane bya Rokritoma birenga miliyoni 50 z'amanyarwanda, ubundi bagahita bafunga bagatangira igikombe cy'ubutware Rayon Sport nta deni iberemo abakinnyi, kuko kwa mbere kuzaka utararangira izaba mu kwa 12, ndetse n'abahaye Rokritoma abidafite abiberemo ibirarane irangizanya nabo. Rayon Sport ngo gahunda ya returu izaba imeze neza cyane Nyamukandagira. mbere yo tuva kuri rero ariko umunsi nibwo batangaje ko batandukanye na Rutahizamu Charles Bari w'umugande, kuko rwose barabyitangarije. Yarasigaje amezi 6, ariko namenye ko Charles Bari wo wisabiye gusesa amasezerano kuko yararebye abasanga ntabwo afite umwanya wo gukina rwose, ngo nta n'amafaranga menshi bamuhaye kuko numva niwe waprochinze kugira ngo basese amasezerano. Ubwo ni nayo mpamvu nyine ubona ishapu cyane gushaka undi mwataka wasimbura Charles Bari. Wenda icyo abantu bamwibukiraho aherutse kubesha amanota Musanze ariko gukina muri iyi sezo abatsinda ibitego 2. Gasogera yitsinze anatsinda Musanze. Ubwo abantu rwibutsa basigiye kandi sida amanota, kandi ibya bitego bidakina cya kabiri cyari igitego kimwe cya Charles Bari kibesha amanota 3. Ubwo abantu saa 9 bagere mu nzove mu myitozo barebe iratangira.